se ari buze kuba yamujyana mu rugo, amusubize iwabo mu rugo nk'uko yahahoze, maze ibintu bikomeze kuba byagenda neza. Ese ko tuzi ko mama we atajya amukunda na gato, dore ko ari we wamwirukanye muri ruriya rugo, anamubesheye ko yamwibye amafaranga, ndetse bari banari kumubeshera ko ari we waroze Lewis, ngo uru rukundo rwose Lewis akunda Alice, ngo Alice niwe warumuroze. Ese muratekereza biri buze kuba byagenda bite? Ubu ngubu Lewis ari buze kuba yakora iki? Noneho umuntu yari amaze iminsi ashaka, akeneye no kuba yabona, kamubonye, ndetse murabona ko ibyishimo ari byose. Ngira ngo murabonye ukuntu bahoberanye, bari bakumburanye cyane, nta n'umwe muri bose utari ukumbuye undi. Ngira ngo murabona ko ari ibyishimo gusa. Ese muratekereza biri buze kuba byagenda bite? Ese noneho Lewis ari buze noneho kureba Tricia n'akajisho? Ese muratekereza biri buze kuba byagenda bite noneho kabonye uwo yashakaga, umubabaro n'agahinda yari afite ko bibaye byashyira, ubu ngubu katazongera kujya ku muhanda ngo yirirwe ahicaye arimo gushaka Alice? Muratekereza biri buze kuba byaherera he? Muratekereza mbese ari buze kuba yamujyana he, ko tuzi ko namujyana iwabo biri buze kuba imvururu, ari buze kuba rwose yatukwa, dore ko ubu ngubu Alice atemerewe kuba yagera muri ruriya rugo? Mwarabyiboneye neza ko mama wa Lewis ari we wamwirukanye, ndetse akanamusinyirana esheke akamwirukana. Ngira ngo mwarabibonye neza ukuntu Alice yirirwaga aryamye ku nzira, arimo rwose aryamye hasi, ni nyina wa Lewis wari wamwirukanye. Ngira ngo ibi byose mwarabibonye, abantu twarebanye filime The Homeless Girl, cyangwa se uyite Umukobwa utagira haba mu rurimi rw'Ikinyarwanda, kugira ngo turusheho kugenda dusobanukirwa akantu ku kandi. Reka mbasabe rero kugira ngo mukande subscribe. Niba utari wakanda subscribe, nagusaba kugira ngo uyikande nonaha, ufungure n'inzogera kugira ngo tujye dukomeza kubana muri ibi biganiro gatanu kuri gatanu, tuganira kuri filime yacu bita The Homeless Girl.